Muri studio za radio umwe tuje gutabariza umunyamakuru Cyuma Hassan uwaho ibyiwe bikomeje kuba agaterera nzamba ariko se mu byukuri buriya butegetsi bwa Kigali burashaka iki kuri Cyuma ko bigaragara ko hari ibintu byinshi byinshi nyuma nkabanje muri studio turi kumwe n'umusesenguzi ari we Eric Amani Eric Amani wasuhuza bakunzi ba radio umwe ugasuhuza n'abanyarwanda bose muri rusange ndabashimiye ndagushimiye muvandimwe François Mutuye Mungu kubwa kanya nkaka ubashe kuma kandi ndashimira n'ubuyobozi bwa radio ubumwe n'abari kuri technique za radio ubumwe kandi ndasuhuza abanyarwanda aho bari hose mu mpera z'isi mbifuriza amahoro n'umugisha muraho murakomeye
Murakoze Eric Amani nk'uko bisanzwe rero iki kiganiro mukaba mugiye kukigezwaho nanjye François Mutuyemungu fatanyije na ekipe technique kuri Radio Ubumwe Banyarwanda Banyarwandakazi tukaba tugiye kuza dusesengura ku ngingo zigera kuri eshatu ariko zose n'ubundi zigaruka ku munyamakuru Cyuma Dieudonné Leta ya Kigali ikomeje gucura bufuni na buhoro tukaba bufuni na buhoro tukaba twibaza ese mu byukuri agatsiko karashaka iki kuri Cyuma ko Cyuma tubizi neza ko yari umuvugizi wa rubanda kandi koko mu byukuri ahantu tubona bigaragaza ko yaba yarakoze amakosa ayariyo yose keretse nimba icyaha muri kiriya gihugu cy'u Rwanda ari ukuvuga akarengane cyangwa kuvugira rubanda ingingo ya kabiri n'ubundi turagaruka kutureba ese Cyuma se wa Cyuma we yafunzwe ate yafatiwe iki ibi byo bimeze gute biteye gute tuze none twibaza nanone twabonye ko umugabo David wagerageje gushakira umwavoka Cyuma kubera ko yaragiye kugenzura ku rukiko agasanga waburaniraga Cyuma bwa mbere atarajuriye aho ngaho naho hakaba arimo umukino abanyarwanda bifuza kugira ngo basobanukirwe ese nubuye mukino nihe kata bari abantu ba Kigali bakinnyemo ko turabizi neza ko Maître Gashaba nari we muntu wari umwunganizi wa Cyuma ariko se byagenze gute kugira ngo adatanga ubujurire ese byagenze gute kugira ngo David ajye kuverifya ku rukiko asange nta bujurire burimo kandi hari amasaha batanga kugira ngo ube wagutanze iyo uyu masaha arenze ntabwo uba bukemewe tukaba tugiye kukuza rero dusobanurira abanyarwanda kugira ngo tumenye iki kibazo cya Cyuma ese bimeze gute ese n'ibiki bibyihishe inyuma Eric ngira ngo dutangire ku ngingo ya mbere aho turimo kwibaza ku kibazo cya Cyuma turamuzi n'umunyamakuru waje kumenyekana mu nkuru zicukumbuye zavugiraga rubanda aho yegeraga rubanda kare ibibazo bihari ubundi agatanga agakoreramo ibiganiro kandi akenshi na kenshi twagiye tubona ko suko leta ibitaba itabizi ahubwo nuko babyirengagiza tukaba twavuga ko yari umunyamakuru ukora ubuvugizi kuri rubanda kandi koko byarigaragaje ko abanyarwanda bose uriya munyamakuru bamuhaga icyubahiro kubera ko aho yakandagiye twagiye tubona ahantu henshi cyane mwiraswa rya hato hato ry'abaturage bakima imirambo Cyuma yahagera ukabona ko leta ihungabanye ibintu bigakemuka twayibonye hajya gutabariza abantu b'abakecuru ubwo birwabeshya ngo nta nyakatsi ntaki ariko mu by'ukuri ni ukubihisha ariko mu by'ukuri ubukene buranoma muri kiriya gihugu ariko byaje gukomera aho mutagatifu Kizito Mihigo yicwaga mu gihe cyo gusezera ku murambo abantu bose bawusezeyeho suko batabonye nyakwigendera ariko umuntu umwe mu bantu barenga ibihumbi batambutse kuri ya murambo ni Cyuma niwavuze ati Kizito namwiboneye afite ibikomere bitatu afite igikomere mu gahanga no ku matama yombi dukeka ko ari naho agatsiko katangiye kwishyiramo uyu munyamakuru kuko niwe wenyine watinyutse kuvuga ko Kizito yishwe hari n'undi mudamu umwe twabonye nabwo kuri radio ya Cyuma n'abavuga ati nubwo atabyo ariko yavuze ati ntabwo nemera ko yishe ahubwo bamwishe ibi ukabona ko Cyuma yatangiye kugirana ibibazo n'agatsiko aho atangarije ukuri ku iyicwa rya mutagatifu Kizito aho yavuze ati Kizito namwiboneye afite ibiguma bitatu mu gahanga no ku matama yombi bigaragara ko Kizito yishwe nabi ukabona ko rero ifatwa ryiwe ubisasenga ukareba twabonye video ukuntu inzego za polisi na RIB mu minota 30 gusa umucamanza amaze kuvuga ngo Cyuma nafatwe afungwe imyaka 7 abarenga 50 bari kwa Cyuma bitwaje na cya kimodoka bakunze kunigira abantu abantu bose barakize kiriya kivane inacyo bagatwayemo nyakwigendera rwigara ahako abantu ko batwaragiye kure iyo baza kugera kwa Cyuma ko bari binjiye ako kanya rwose baje ari igihiriri bakagira kwa Cyuma bagasanga atari muri cya cyumba yari yarashyizemo kode ku buryo utamwinjirana bari abantu mu by'ukuri
baratunguwe je twaketse ko twe cukumbuye bashakaga kugira ngo mu makuru twebwe twakomeje gukurikirana bari abantu bari bagi bari bapanze urubanza ko bari buze kumucirira ya myaka ko bari buze kugira gute ako kujya kumufata bashoboraga no kumwica barangiza bakavuga bati cyuma yamaze kumva ko akatiwe imyaka 7 ahita yivana mu buzima iriya scenario niyo scenario abantu benshi muri Kigali bakomeje kumpamagara bambwira bati bageze hariya baza kwiranda konte ko inzu ya cyuma ifite protection ifite amakamera kuri degree 360 no kuvuga ngo inguni zose z'inzu ya cyuma zari zifite amakamera kandi ashobora kwemeta message hanze kuri internet bigaragara ko nawubwe nabunye ko yari yifungiranye muri studio yiwe udashobora guhita winjiramo udafite code z'urugi biya nabyo bikaba byaratindijawe bari babicanye bari bageze kwa cyuma uko ibyo bagombaga gukora ntago byari kuba byiza byanze kunze bari bajyanwe n'ikintu kibi ntago cyuma ari umuntu wo kujya gufata ujyanye aba police na za ribu zirenga 50 kandi ukabona ko bari biteguye babipanze ziranze guze zabipanganye n'umucamanza cyane cyane ko ari bo babamutegetse ibyo bagomba gukora cyuma ukabona ko agomije kuba ihurizo rikomeye ku gatsiko cyane cyane ko tubizi ko ntacyo batakoze kugira ngo bamwirenze turabize twese ko umuntu uvugisha kuri muri kiriya gihugu bakora ibishoboka byose kugira ngo bamucecekeshe kandi guceceka kwa cyuma akababwiye ati ndi cyuma cyasagutse ku ndege nko kumama cyuma bitubwiye none Eric ibi bintu bya cyuma ko bikomeje kuba agaterera nzamba buriya ubutegetsi bw'agatsiko burashaka iki kuri cyuma ko cyuma tuzi ko ari umuvugizi wa Rwanda kereka nimba ibyo bamushinja ibyo bashaka ibishaka gutuma bamwambura ubuzima ari uko we avugira rubanda mu gihe dufite inteko y'abadepite yakagombye kubivugira rubanda mu gihe dufite inteko y'abasenateri bakagombye kuba bavugira rubanda batanga ibibazo bya rubanda ariko ukabona cyuma ari we abaturage biyumvagamo ugize ikibazo wese agahamagara cyuma kugeza nubwo twabonye rwose mu byaha bamushinjije banashyize ngo n'icyaha kitakibaho mu cyaha ngo cyo gusebya abayobozi kitakiba mu mategeko y'u Rwanda kuva 2019 nabyo bakaba barabyongeye mubona ko we nka cyaje kugwa rubanza rw'intama n'umwa n'ikirura aho umwana w'intama yarimo amazi aho amazi arengera ikirura kiri aho amazi aturuka ikirura kiti wowe uri murantobera umwana w'intama ati sinda gutubira gute kandi ari wowe uri hejuru uri aho amazi aturuka ati niba atari wowe niso cyangwa mwene so cyangwa mwene wanyu bigaragara ko nacyuma nawe cyukwa birumvikana niba gatsiko gahisha ibibazo by'abaturage agatsiko gashaka guhisha ibyo buriya bwibuzi bw'ubukorero Rwanda cyuma yabishyira ku karubanda icyo gihe urubanza rwa cyuma rutarumira nk'urwinta nk'urw'umwana w'intama n'ikirura none Eric iki kibazo uragisobanura abanyarwanda gute ko tubona bashobora kuba bafite gahunda yo kwambura ubuzima cyuma kandi koko nuko byatangiye muri gihe cya Kizito batangira bashaka kugira ngo barebe ibintu bahimba cyangwa ibintu bashyira mitwe ya rubanda noneho ikintu nikizajya kuba baba barateguye imitwe ya rubanda urayibona gute Eric urakoze muvandimwe kubwo kumakanya nkaka kugira ngo ngire icyo mvuga ku bijyanye n'umunyamakuru cyuma Hassan Dieudonné mu byukuri twese turi abanyarwanda kumva ikinyarwanda kandi turanakivuga iyo dukurikiye cyangwa tukareba mu myaka yose yahise tujya tubona ko ikintu cyangwa ishyaka rya FPR ryanga ukuri kandi ryanga n'umuntu wamenyekana kurusha abandi kubwineza cyuma yakomeje gukorera abaturage b'abanyarwanda kugerageza kwereka leta ko abaturage hari ababaho barenganywa abaturage hari ababaho babaho baba mu buzima budakwiye akagerageza kujya abishyira ahagaragara mu buryo bwose bugaragarira amaso y'abanyarwanda mu Rwanda m'imbere no hanze y'igihugu cy'u Rwanda kubw'iyo mpamvu byatumye leta imwishyiramo kuko turabizi neza
nubwo wenda bose ijana ku ijana tutabyemeranya ariko ndabizi ko umubare munini ari uwemera ko Leta y'u Rwanda yubakiye ku kinyoma kuva muri za 90 kugeza na n'ubu. Kubwo bubakiye ku kinyoma, umuntu wese waza asa nk'aho ashaka gusenya ikinyoma bubakiyeho, uwo muntu amufata nk'umwanzi w'igihugu. Ntekereza ko ari ukwibeshya Leta ifite cyangwa agatsiko kaba gafite, kuko kwerekana ukuri ntekereza ko utabarwa nk'umwanzi w'igihugu, ubonekereza ko agagombye kubarwa nk'intwari y'igihugu, aho kuko Leta iriho ari Leta yigize nk'inagondwa. Niyo mpamvu icyo ari cyo cyose cyiza kuri bo bagifata nk'ikibi, ubwo ikibi bakagifata nk'icyiza bakabana guhera igikombe bitewe n'ibibukora. Nk'urugero yubona nk'ibintu bara bitwa Ingabire Makire banuza bato mu Ndahiro babavuga bakora ba Tito Rutaremara, ibyo ni ibintu ari nk'ibindi bihugu bigendera ku mategeko cyangwa ibihugu bifite abantu bakora mu buyobozi bafite mu mutwe hazima cyangwa hakomeye bakagombye kuba babahanira. Ako ahubwo bo ibyo bavuze nibyo navuga kagatsiko cyangwa inagondwa zikurikiza, kurusha ibyo umuntu uba wagiye kuritera agakora ubucukumbuzi buhagije ashyira ibintu ahagaragara bakavuga ati uno ni umuntu wo kurwanya Leta. Kantekereza ko mu by'ukuri ari nk'igihugu gikunze abaturage bacyo, nk'ibyo cyuma Hassan yagiye ashyira imbere y'ubutegetsi, ndavuga mbere y'ubutegetsi kuko nyine aba yabikishe ku mbuga nkoranyambaga abantu bose isi yose biri bibona. Ntekereza ko ari nka Leta itabifitemo uruhare mu kwica abantu cyangwa mu kubicisha inzara cyangwa mu kubanyaga ibyabo. Ntekereza ko yajya yikubita agashyi igakurikirana nk'ubuyobozi bufite ibyo bintu mu nshingano zabo, ari inshingano z'umutekano bakabaza polisi y'igihugu uyo cy'abantu bicwa ku mugaragaro iba ari abantu banyagwa ibyabo nk'amasambu. Tuvuge wenda n'urugero nka hariya muri Banyehe, yaba Leta nta kuko kundi bifitemo cyangwa nta rundi ruhare bifitemo, ikaba yakurikirana nka minisitiri ushinzwe imiturire y'abaturage, imiturire myiza y'abaturage, ibintu nk'ibi. Ibi byose ntibyigeze bibaho kandi we yagerageje kubigaragaza, kubyerekana azi wenda ko kuri twebwe nk'abaturage turabizi ko yakoraga ibyiza kandi byakagombye bigombwa gushimwa, kandi n'abanyarwanda uwo ari wese waranira ukuri yakagombye kubakiraho. Ariko kubwo akavuyo cyangwa kutaba hari nk'igihugu abakirimo cyangwa abakiyoboye, ndavuga abakiyoboye kuko abakirimo bararengana, abakiyoboye wagira ngo hari icyo babuze cyangwa mu mitekerereze no mu mikorere, kuko buzuye ijana ku ijana bumva ko bariho mu gukorera igihugu n'abaturage cyangwa abakunzi igihugu n'abaturage bagituye. Ntekereza ko cyuma Hassan yari ijisho ryiza rya Leta, ritari iyo kuvuga ngo rikosora Leta, ahubwo ari ryo gukebura nka Leta ko harimo abantu bamwe mu bayobozi bakora ibidakorwa. Aho kubwo igihugu cy'u Rwanda sisiteme yubakiyeho ari sisiteme y'ikinyoma, ari sisiteme ikora ibififitse gusa, ibintu bidaciye mu mucyo. Niyo mpamvu ubona cyuma yisanze mu kaga nka kari yarimo, ariko akaga karimo kubwo gukunda igihugu no gukunda Abanyarwanda. Ubwo nk'Abanyarwanda aho turi hose yaba twumvaga ko umuntu nk'uriya ari intwari y'igihugu atagakombye kuba ariho nk'uburyo ki ariho, atagombye gufatwa uburyo ki yafashwemo. Ubwo nk'Abanyarwanda bakavuga ngo Eric ukiri aho hantu nakubaza nti agatsiko gafite ubuhe bwoba, agatsiko karimo karikanga iki, ni ibiki, ni iki kidasanzwe? Sinumva ukuntu ushobora gufata abantu bayidamange
muri ya situation bavugiye rubanda mu gihe guma mu rugo yari imitsi ibintu ukagenda ugafunga mu gihe bakarasira bari mu batabariza abantu ukagenda ugafunga ugafata umunyamakuru nka Tewo ukagenda ugafunga none ugafata kizigenza umunyamakuru umunyamakuru tuzavuga ngo binyanga mugayo ureke bari abanyamakuru bandi n'ibinyamakuru byabo byirwa gusa byo byerekana uburyo abakobwa barutana muri Kigali uburyo abantu sinzi imodoka zirutana muri Kigali aho kugira ngo berekane ibibazo by'abaturage ureke wowe urebye neza urabona agatsiko niki cyagahungabanyije ku buryo barimo guca ibiti barimo guca ibiti n'amabuye ntekereza ko agatsiko ibyo karimo ku rundi ruhande navuga ko iyo gakoze kuri akabona ko kari mu kuri kuko karabizaho imbaraga zako zigeze naho zigarukiye mu by'ukuri uretse ko wenda abanyarwanda bagisinziye abenshi babo naho agatsiko karabizi ko kageze ku ndunduro ugiye cyose igihugu yobozi buriho yo bimo kurangira François ubuyobozi busiga bwisasiye benshi bugasiga bwiteranyije na benshi impamvu mvuze ibyo nuko ari igihugu gifite demokarasi ari igihugu gifite kidafite icyo cyikanga ntabwo nk'umuntu cyuma wamufunga bitewe n'ibyamo gutangaza kuko ntekereza ko atangaje bitari byo n'abaturage ku giti cyabo nibo bamukwena n'abaturage ku giti cyabo nibo bamwiru bajya bamwirukana ahageze none we aho ngo bamwirukana ahageze kuko ari we ukorera abaturage ubwo bamukomera yombi bakaba banamuheka Eric ukiri aho ngaho kumuje ku kantu uribuka kera kuntu Kagame yajya gakina komedi n'abayobozi ngo agiye gukiza ibibazo by'abaturage ugasanga ahisahamagara meya amushyize imbere y'abaturage aramwandagaje kugira ngo yigaragaze ko ari we muntu wenyine ukora none ko yaragize imana buriya butegetsi bwo mu gatsiko bwa bugize imana bibonye umunyamakuru ugenda gacukumbura akamenya noneho nibyo ba meya na ba gitifu baba barahishe munsi y'umusambi wagenda gacukumbura ibyo byose nje nkeka ko ubundi nicyo kikwereka ko kinyoma bari kinyoma na Kagame yurya byose yabeshye ngo yemere cyo muri bazo by'abaturage ahubwo yabaga ari comedy ari show arimo gukora kugira ngo agumye kwigaragaza neza imbere y'abaturage agende asebye abayobozi ariko mu byukuri ari we urimo gushaka kugira ngo abikore kugira ngo agahagare ko ari gukemura ibibazo none ko cyuma yaje ari igisubizo cya rubanda akaza kugira rubanda kubera iki atabaye igisubizo kuri Kagame bikwereka ko irike buriya cyacu nyuma cya FPL na Kagame ntabwo cyuma yaragendaga gikubitirira ahareba inzega ibyo byo nibyo kuko wenda ntago navuga akarera kariko cyangwa umvuga hariho cyangwa kukonda bizi ko bahita bakeka umuyobozi wari uri icyo gihe ariko ndakubwiza ukuri mu gihe nanjye nari ndi mu gihugu cy'u Rwanda ibyo byabayeho nigeze kujya gusaba serivisi ngiye kuko mvugiraho mbabwira ibyo mbona bitagenda neza banje aravuga ati umuyobozi w'akarere we n'abanyishubirije arambwira ati rega hari ibyo tudahemewe gukemura niho twaba tubifitemo ububasha kuko kugira ngo perezida byerekane ka akora cyangwa akundwe kurushaho niwe tugomba gutegereza kugira ngo ibyo bibazo abe yabikemura si uko tutabishoboye ahubwo ni uko ari itegeko ryavuye ibukuru ko mu gihe perezida afite gahunda yo kuzaza kwigira icyo yigisha mu karere runaka cyangwa mu ntara runaka hari ibintu bagunga abayobozi kwirengagiza akazaza aho ngaho byarazambye cyane abaturage bose barira uwo ni umuyobozi w'akarere wabinyibwiraga ku giti cye ambwira ko ibyo perezida aza kuvanga kemure nta muntu utabikemura na n'umukuru w'akagari yabikemura ahubwo nuko itegeko rivuga ko bagombwa kureka abaturage bagasufura perezida yazaza bakamutura ibyo bibazo akavaho ngo abibakemuriye kandi kuko byahitaga birangira bivuge ngo cyuma ukira ngaho n'ubundi burya nubwo ntuzumva ngo ni show ni comedy babaga bakina nubwo yavugaga ngo asize abikemuye twagiye tubona abaturage benshi
bakubwira bati iki kibazo Kagame yasize gikemuye mu myaka 10 ishize na n'uyu munsi wa none akarere nta kintu katumariye babivugira hari agakoma mu mashyi mwamara kuva hari ya president yuri imodoka asubiye I Kigali nta gihinduka twarabibonye nta bibazo bagiye bakemuka Eric bakemura Eric ubwo rero cyuma ari muri babantu ubutegetsi nkubwa bakagame ntazi n'amashuri bafite kuko nubuze ko numuntu ufite na primaire ariko agashyira mu nyirabwenge yayo burakira igihugu cy'u Rwanda bitewe n'ukuntu abaturage babayeho cyuma ntabwo yafitinga muri sisiteme ya FPR kubwa impamvu ebyiri ya mbere cyuma n'umunyakuri uri umunyakuri nka FPR yubakiye ku kinyuma kuva kuri no myaka yose 27 nanwe na 27 kuko wahera muri za 90 kugeza ubu ubaze iyo myaka yose FPR yubakiye ku kinyuma akaba haza umuntu nka cyuma icyo kinyuma akagica munsi buhoro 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 kurinda igihe yabagiye kukigwishiriza ntabwo agatsiko kabikunda ariko natwe nk'abantu b'abanyarwanda nk'abana b'abanyarwanda bakunze igihugu cy'u Rwanda twagombye kumenya ngo iba habonetse intwari nka cyuma abantu nka Kagame bakaba baranditse amateka bita ko zari ari intwari kandi ntekereza ko iba hari abantu bazandikwa mu mateka y'abafashe ubutegetsi bakaza ari intagondwa ari ibigwari bya mbere n'ibya nyuma bibaho kuri nosi ya Nyagasani Kagame azabarwaho na FPR yose kuko ntekereza ko Kagame kuva yafata igihugu ntekereza ko nta nyungu umunyarwanda nyamunyarwanda yigeze abonaho inyungu kuri Kagame umuntu wakagombye kuba yari abona inyungu mu gihugu cy'u Rwanda ntayo yabonyeho ubonekeza ko inyungu abazibonye ari babandi nyine babafatanyacyaha na Kagame kubw'iyo mpamvu nk'umunyarwanda aho ari hose iba koko ari umunyarwanda ukunze igihugu cyangwa akaba yarakundaga uburyo cy'icyuma yakoraga akazi ke ntekereza ko igihe cya kigeze cyo kuba abanyarwanda bavuga ngo igihe cyageze tujye mu mihanda twigaragambye tuvuge ukuri tuvuge ati tugende turabana 1500 nibicwa bazaba babaye igitambo cy'abandi ariko byibuze ukuri kujya hagaragara mu rwego rw'isi mu rwego mpuzamahanga cyangwa se bitakabaye ibyo abanyarwanda bavuge ngo cyuma afungiye ubusa twese turabizi ejo n'ejo bundi bashobora kumukorera nk'ibyo Kizito bamukoreye kuko urubanza rwe kuno rwaciwe n'ibyo twabonye hari filime irimo gukinwa iyo filime gukinwa abanyarwanda nibadacana ku maso ngo batahure filime FPR irimo gukina hejuru ya cyuma nawe bazamura nk'uko babuze Kizito kandi abanyarwanda bajye barabibuka byandi Kagame ajya avuga ngo kwica na kwica baba bakakurira umunsi umwe wa kabiri amara yaba yarangiye no kuvuga aba barangiye kuvuga basakuza kuko avuga ko abavugira kuri za YouTube baba ari ugusakuza kubw'iyo mpamvu abanyarwanda bakagombye kumenya ko cyuma ari mu kaga cyuma bamufitiye misiyo yo kumurangiza nk'uko barangiye Kizito cyuma arimo kumukiniraho filime rero nk'abanyarwanda bakagombye kuvuga ngo none niba bibayeho gutya nibyo koko Kagame cyangwa FPR ifite ingabo zikora ibibi ariko twizi ko hari n'izimo zakora n'ibyiza kuki abaturage tutakagombye ufata umwanya wo guprofita kuvuga ngo enough is enough igihe ni iki kuko mu gihe tuba dutegereje ibizaba ejo twaretse umunsi uyu munsi nidukore hari igihe ibizaba ejo tutazashobora kubyire tudashobora kubirwanya ngo tubirangize ariko tubihereye uyu munsi tugakora n'ejo tugakora byibuze hari icyizere tuba twubaka mu banyarwanda cyangwa mu baturage kandi abanyarwanda nabo bagomba kwishakamo izindi mbaraga nabo bakwiyubakamo ubutwari cyuma mu gihe bamutwaye cyuma bamwishe muri make amaraso ye nk'abantu benshi b'abanyarwanda yababarwaho kubwo kurebera kuko burya
bavuga ko ureberanganya icyaha n'ugikoze. Ubwo mu gihe abanyarwanda twumva ko dugombwa kwirinda igisa nk'icyo cyose FPR ishaka guturuhamo, agatsiko n'ingirwa nkiko zago n'abagirwa camanza babo bashaka kudushyiramo, duhagurukire rimwe, abavuga bavuge, abarwana barwane, ariko cyuma bamubuhore FPR taramwica. Kuko turabizi ko ibyangombwa za diplome baguze muri za university muri za secondaire barazifite mu kwica, izo diplome zo barazifite, impamyabushobozi zose zibaho zikirenga z'ubwicanyi FPR n'agatsiko kazibitseho. Rero icyo nahamagara abanyarwanda ni ukubabwira ngo muhaguruke, duhaguruke. Yewe igisabwa cyose ikiguzi cyayo cyose tugitange, ariko umuntu nka cyuma asubizwe mu muryango we, asubire mu kazi ke, kandi ntitukajye tugomeza kurebera, kuko iyo kiturebera niko ibyinshi bibi FPR ibituzanamo, kandi bikatugiraho ikibazo twese mu myaka yose tuzabaho, tukazabaho tubyicuza. Kugira twirinde kuzicuza ejo hazaza ni ukuba twagukira kino kibazo cya cyuma bataramunyuza nk'aho banyuzije Kizito. Sambaye nk'ushubije Jean Claude Eric, rwose ukiri aho ngaho urakoze cyane mu magambo asobanutse. Nkaba noneho uvuga uti kurebera, ikintu cyo kurebera, dufite abantu bari hariya muri kiriya gihugu barimo kurebera ibintu, birimo biraba abantu barebera, rubanda rubatwarirwa ibyago abantu barebera, ibi abantu baricwa bari abadepite barebera, bari abasirikare n'abapolisi bose barebera. Turabizi ko atari bose babikora, ariko mu by'ukuri hari icyo bakagombye gukora. Hari imwe mu ngingo twagomba kuza, hari ikintu cyanteye kwibaza. Ubwo umucamanza yari amaze gucira umunyururu Kizito, ngo gucira umunyururu cy'umuriya ngo nagenda kubita imyaka 7 muri gereza, byagaragaye ko hari ikintu kibi bari bashakaga no kumukorera. Kuko turebye muri kamera kuntu bajagataga kwa cyuma, ntabwo ari ikihebe gifite imbunda, gifite ibisasu bagiye gufata, ariko hari ikintu cyari cyateguwe. Nongere mbisubiremo mu bushishozi bwanjye, cyuma bashobora kumugira nabi bakabeshya ngo yiyahuye amaze kumva icyemezo cy'umucamanza, bari abantu bari bagiye kumugirira nabi. Ahubwo nkeka ko batunguwe no gusanga cyuma mu nzu ye harimo sekirite, kugeza nubwo muri studio yiwe utakwinjiramo udafite code, ngo akaba yarabonye umwanya wo guhamagara Ijwi rya Amerika, guhamagara abanyamakuru bagenzi be bose, abaha message ati ubuzima bwanjye bishobora kuba bugiye kurangira. Yarabizi ko bagiye kumwica mu by'ukuri, kandi kurebye ukuntu bari baje biteguye, bafite na cya kivani cyabo bahorahorezamo umuntu, ubona yakora ikintu bari bateguye, ariko bagasanga kwa cyuma hari ikoranabuhanga ryerekanaga amashusho ukuntu abapolisi barimo bajagata na ziriya nzego zindi. None nyuma yaho bamaze kumugeza muri magerageri, kumukatira ngo afungwe, wari ushinzwe kuba yamuburanira, ntabwo tuzi kata ibi bintu turimo kubona. Ngo niwe wavuze uti FPR irimo gukinira filime kuri cyuma kugira ngo arebe uburyo bamutwara ubuzima. Urabona bamaze kumukatira, umuburanira agomba guhita atanga ubujurire, ntabwo yahise atanga, baramubujije. Icyo ni ikibazo nanjye ndimo kwibaza nk'abandi bose, kubera iki atahise atanga ubwo bujurire? Uyiretire twabonye ngo yanditswe na cyuma, yihakana David n'umwavoka yamushakiye ngo batange ubujurire, kandi ko bari babutanze, kubera ko uyu David yagiye mu rukiko kureba niba Maitre Gashabana yatanze ubujurire, ntabwo yasanzemo. Ariko amaze gushaka uriya mwavoka twabonye ko mu kiganiro yakoze yavuze ko agiye kubana na cyuma, akamubwira ko David yamushatse kugira ngo azamwunganire bagatanga ubujurire. Ariko babonye nyuma yaho ko iretire uburyo yanditse mu by'ukuri arimo gutesha agaciro David n'umwavoka wiwe, ariko bigaragara ko yabishinyishijwe ku ngufu kubera ko yabyanditse abinyujije kuri gereza, ku buyobozi bwa gereza, bigaragara ko yabyandikishijwe mu by'ukuri. Bigaragara ko cyuma yandikishijwe
iri ya letre no kumubwira ngo navanemo n'ubujurire twabyumvishije ko barimo kumubwira ngo navanemo ubujurire ikindi ni agomba kwanga urya mwavoka kuba twarabonye avuga ngo afite uwo yarasanganywe ese ko yarasanzwe afite metre gashabana kuki atatanze ikirego cy'ubujurire aho ngaho naho tukavuga tuti gashabana yahuye n'ikibazo bya byose amategeko arayazi ariko bigaragara ko ahubwo bari bamubujije hari ibintu birimo bigaragara ko uwo amagambo kuvuga tuti ni filime barimo gukina mu byukuri bashaka gutesha David agaciro kugira ngo bavuge ngo numwe skoroni ibiki ariko mu byukuri hari cyari cyabaye uko David wigiriye ku rukiko bamuha nimero z'urubanza bamuha asanga nta bujure burimo yaza gusanga metre gashabana yajuriye ntabwo uriya byari gukunda bikwereka ko mu byukuri harimo pressure karagatsiko barabicanye bamubasha gukora iki bigaragara ko cyuma shuba kuba ari no kuri torture kuko ibirimo kumubaho ntabwo tubizi amakuru yatangiye no guhihwiswa ko cyuma shuba kuba bashaka kumwica kwe kuba musabye ko bamusabye ko agomba gufunga YouTube yiwe agasiba nibiganiro byose byatambutse yarabibangiye ariko nyuma cyaje kuba babaza ndakeka teknoloji yababanye ndende nuko hari ibiganiro byatangiye kujya bisoka cyuma ari muri gereza ibi bintu rero Kigali nkabanyeka ko kubikontrola no kubijira bibagora wahuza uvuga uti ni filime ibi bintu byo gushaka gutesha agaciro David wamushakiye umwavoka umwavoka akagenda kubona cyuma muri gereza yuko bagiye gutanga ubujurire kandi kuko bakanabutanga bakaba noneho basabye cyuma kwandika iletre anyomoza ibya David n'umwavoka yamushakiye ngo afite uri usanzwe ubona ko hari ibintu kigarimo kugenda irimo irakina filime nk'uko wabivuze irike rwose ni filime barimo kudukinira ejo twumvishije mu minsi yashize mwumvishije ko na se sewa cyuma agiye amushyiriye utwenda na Bible nawe bagafata bagafunga n'abanyamakuru bari kumwe ibi bintu bimo bitambuka ni filime yuzuye rwose ni filime yuzuye kuri cyuma wewe wagira ngo ahubwo wari wasomye ikiganiro uko nagiteguye urabona ko ni filime barimo kumukiniraho cyuma ariko bikabigaragara ko bamufitiye gahunda yo kuba bamwambura n'ubuzima kandi koko biragaragara cyuma yakubitiye yabona yakubitiye ikinyoma ku mugaragaro kagatsiko kabicanye tujye tuvuga biri kuko bari nabicanye nkuko Adrien yabivuze ati izi ni interahamwe z'ubundi bwoko mu byukuri babeshye interahamwe barabicanye bo ni interahamwe incuro igihumbi Eric iki kibazo urakibona gute cya David n'umwavoka yamushakiye na cyuma bigaga ko ari we wasabwe kwandika biriya kugira ngo nyomoze David n'umwavoka we bigaragara ko hari ibintu ni muzunga barimo gukoresha cyuma no dushobora kuba tutika ko ashobora kuba ari kuri torture Eric ntekereza ko tutakoresha ijambo ngo dukeka nibyo koko cyuma ari kuri torture cyuma nk'uko tumuzi nk'umuntu ufite uburyo ki atwara ibintu bye ikigaragaza ko cyuma afashwe nabi nuko famiye ye itemerewe kuba yagenda ngo we babonana bisanzuye icyo ni ikintu cya mbere icya kabiri David ashaka umwavoka twabara iminsi yaciyemo iranyandika itarasohoka iranyandiko isohotse ahari David yaranje gutangaza hari nk'icyumweru kirenga ko bashatse undi mwavoka icya gatatu tugomba kwibanda tukanarebaho cyane dushishoze ni ikinamico yakozwe mu bijyanye n'inkiko ntekereza ko niyo umuntu yaba yakatiwe yukatiwe umuntu uri mu gihugu mo imbere hari uburyo ki ujya kumufata cyangwa se uburyo ki umuhamagaza akijyana hafi yaho umukenereye iba ari kuri sitasiyo ya polisi cyangwa se iba ari mageragere ibyo byose ntabwo byakozwe nabwo tukashyira mu nyurabwenge y'igihe urubanza ngo rwakatiwe n'iminota yakoreshejwe bajya kwa cyuma mu rugo ibyo nabyo ni ibintu wo kurebaho ikindi kintu giteye ariko iri kuciraho ngaho Adeline Rwigara niwe ugeze kuvuga ati
ababicanye nta nubwenge bagira babazanye n'itangazamakuru wabonye ko abarenga 50 nabo bari baguse ruri ya rugo barajagataga dukurikije ziriya kamera za cyuma zikikije urugo ibyo zerekanye wabonye ko bari baje nk'abaje gufata Bin Laden bikwereka ko bari bamufitiye mu by'ukuri byo kumunyuza mu rubanza ni ibintu bari bapanze kugira ngo baze kubisasira ariko mu by'ukuri bari bamufitiye gahunda mbi urya munsi Eric nibyo kintu nashaka gukomuzaho mvuze ati ikindi kintu twagombye gutekerezaho mu bushishosi bukomeye turebe cyuma mu byo yaregwaga ntekereza ko atigeze aregwaho wenda nk'iki kuba yarabaye ikihebe cyangwa nk'umuntu wigeze gutunga imbunda ibyo mu rubanza rwe nta byari birimo ariko utekereza ubugiye gufata umuntu w'umunyamakuru deja wongereho umusivili ukagenda witwaje abapolisi bari hejuru y'icumi ntekereza ko ni ikintu nk'abanyarwanda bagombye gushyiraho akabazo impamvu mvuga ko wagashyize akabazo ni iki umuntu nka cyuma usanzwe gukorera mu gihugu ugendera ku mategeko ntekereza ko n'abapolisi babiri iyo bajya kumufata yari kubemera bakagenda ariko kuba baroherejeho batayo nahita reka ngiye nkoresha ijambo batayo kuko burya ahantu haba ari abapolisi barenga icumi ushaka wabo ni mu bwinshi ushaka wavuga uko ushaka kubavuga biriya n'ibindi bintu byerekana isura y'urubanza rwa cyuma bikerekana uko ibintu byari byarapanzwe igihe kirekire ahubwo hakaba habuze imbarutso iriya nyirwa camanza kuko ntekereza ko igihe cyose cyuma yitabaga yasangaga urubanza batarumaritse twese twarabibonaga twabikurikiraniraga hafi ariko ku munsi wa nyuma ureba amasaha urubanza rwe rwakatiwe ureba igihe yagiye gufatirwa ibyo byose ni ibintu bari barangiye gucuraho umugambi ntekereza ko n'umucamanza urubanza rwa cyuma rwamutunguye yagiye agahubuka asoma atigeze anaruca wenda yajya mu mizi yabyo ngo arurebe uko ruteye anarwigo cyangwa anarusesengure ku giti cyarwisesengurire ntekereza ko ari ibintu bamwandikiye bakamubwira ati genda usome ibintu kuko babimwandikiye nabo uhita ubona ubushobozi bw'ubumenyi bafite kuko ufite ubumenyi ntiwagakura ikosa rikomeye nka ririya ryo kuvuga ngo itegeko ritariho rihanya umuntu ibyo ntekereza ko n'ubumenyi buke ikaba ibonye ko umucamanza ku rubanza rwa byuma umucamanza ni Marie Immaculée Ingabire wo muri Transparence wakagombye kuba ari we uvugira rubanda niwe wari wamuciriye urubanza umucamanza ni Tom Ndahiro yankotsa ikungurira rubanda mu by'ukuri kandi tukaba tubizi ko bariya bose baba bari mu kanwa ka badani munyuza babicanye bakuru mu by'ukuri turabizi n'abariya bo muri RIB bamurangira ni ikibazo ubona ko mu by'ukuri nta leta ntimukavuge ngo leta mujye muvuga ngo ni groupe y'amamafia bari muri kiriya gihugu bicuwe bashaka bagafunga uwo bashaka Eric kubw'iyo mpamvu y'uburyo cy'icyuma yatwawemo byagombye kwereka abanyarwanda bakizerera muri FPR ko umunsi nugera ko nabo nta butabera bazahabwa kuko iba umuntu umunyamakuru nka cyuma tuzi ko azira ubusa azira ukuri akazira ubumenyi kuko burya ni bake mu Rwanda bafite ubumenyi nk'ubwa cyuma cyangwa ibitekerezo nk'ibye cyangwa nk'ubushishozi cyangwa ubushakashatsi yakoraga nk'ubwe ni bake kubera iki simvuga ko ari we wize kurusha abandi ni uko ahubwo we yanze kuzuza igifu kurusha abandi abemera kuzuza ibifu nkabari abanyamakuru bandi tujya tubona Eric ako kantu mvuze nshaka kugira ngo tugashyire on record uti Eric uti cyuma ni umunyamakuru w'umwuga si uko ari amashuri menshi yize kurusha abandi utariko we ntabwo yize
gushyira igifu imbere kurusha abandi. We yashyize imbere abaturage, ashyira imbere gukunda igihugu mu gihe abandi banyamakuru bo bashyize imbere ibifu byabo mu by'ukuri yereka. Ya ibyo bintu byombi kuri umunyamakuru udashyize igifu imbere, nta munsi n'umwe sisteme ya FPR cyangwa sisteme y'agatsiko ya gukunda. Kuko ikintu cya mbere kukwica bamwe mu bwonko ibashukisha ibyo kurya n'ibyo kunywa. Iyo wumvuze ibyo kunywa n'ibyo kunywa n'ibyo kurya, yiguha ayo mafaranga ikagwa kugira ngo ukore ikibi gikorera abaturage cyangwa gikorera Abanyarwanda. Ntekereza ko ni ikintu kibabaje kuba igihugu leta nka leta ibiri uyoboye abaturage babayitura ibibazo, ahubwo itangaza ruswa kugira ngo abaturage bicwe cyangwa babeho nabi. Ni ibintu babibabaje, ni ibintu babibabaje. Kuko iba koko habaho jenoside, FPR yakagombye kuregwa jenoside. Jenoside simvuze ngo jenoside yo kuba wenda yarisha abantu ibicishije imbunda cyangwa iki. Izo yaraziko zizazirwa mu rundi ruhande. Ariko noneho jenoside yo gukorera Abanyarwanda kuboza mu mutwe, kubakoropa mu mutwe umuntu akabaho agenda ariko mu mutwe ari igishushungwa, iyo ni jenoside yakagombye kurerwa FPR. Kuko ntekereza ko Abanyarwanda yaba bahari bagifite mu mutwe batarigeze bozwa mu mutwe ibyo bakorera abanyamakuru cyangwa Abanyarwanda bandi, ntekereza ko Abanyarwanda batabyemera. Ako kuko babogeje mu mutwe bakagira bakiyakira urimo kubona nk'iwo ufashe nk'irobo ukayikuramo amabuye yakomeza guhagarara, wayasubizamo wakanda remote yajya aho uyerekeje kije. Niko n'igihugu cy'u Rwanda kiriho. Aho ntabwo twavuga ngo Abanyarwanda, sosiyete y'Abanyarwanda yavukanye inyama y'ubwoba. Kuki aho udashobora kumva ko ushobora gupfira abawe kugira ngo abo uzasiga bazabeho neza? Ega ibi byose turimo tubona Kagame n'agatsiko babonye ko Abanyarwanda ari abanyabwoba batinya gupfa. Ariko mu by'ukuri igihugu kigurwa amaraso. Nimba ushaka ejo hazaza heza habo wabyaye n'abo bazabyara, ugomba kubapfira. Ntabwo twavuga ko ahubwo harimo cya kintu cyo kwikunda cyo kuvuga ngo bimwe byavuga ngo ingoma mbingura iramya kugira ngo inzizi zagusangeho. Ariko ukibaza uti se iyo mbi izava gute niba utabigizemo uruhara? Bamwe muri twe tugomba kubiharanira tukanabipfira kugira ngo abo twabyaye n'abo tuzasiga irike bazabeho neza. Icyo kintu Abanyarwanda bagomba kucyumva irike. Ya ntekereza ko mu by'ukuri aba twajyaga tuvuga bintu tukabibwira nk'abantu batari bozwa mu mutwe bakagombye kuba barabyumvishe. Niyo mpamvu kuko tuzi uburozi babahaye ni uburozi bukomeye cyane. Niyo mpamvu umuntu buri munsi ku munsi aba agerageza kugenda agerageza kubakuramo buhoro buhoro. Icyo kitugerageza kubakuramo nibwo buryo nabo babongeramo ubundi burenze. Ari niyo mpamvu nashaka kubwira Abanyarwanda ikintu kimwe. Ndababwira ikintu kimwe cy'ibyo bazi kijyanye n'abafashije FPR. Harimo ba Rwigara, harimo abacuruzi benshi bakomeye, sinabavuga amazina barabazi kundusha. Icyo ngiye kubabwira hano ni akantu kameze nk'umugani ariko akaba ari nk'akantu nyako ijana ku ijana. Urimo kubona ikiraro, Abanyarwanda nzi ko bazi ikiraro. Ikiraro ni cyo abantu bakoresha bambuka. Iyo wambutse uba uteganya ko hari abandi bashobora kwambuka bakoresheje icyo kiraro. Kubw'iyo mpamvu FPR yo ba Rwigara bakoresheje nk'ikiraro. Bamaze kwambuka kugira ngo icyo kiraro kitazambutse abandi, bagufatira ikiraro baragica, uyu atagira undi muntu wambuka. Nibwo buzima FPR ibayeho.
ni bwo buzima gatsiko kabayo kuvuga ngo ariko shatse kuvuga ko FPL yagize ikiraro bari abarwigara bari abakanyarengwe bose erega namashaka n'abanyapolitike benshi mu gihugu cy'u Rwanda bari barizeye FPL muri bya bipindi babateraga bazi ko ari abamarayika baje ariko ntago yiza bitekereza kuko twarayibonye ari batwagira mungu bafatanyije uko byagenze twarayibonye ari bari aba Citizen Ndashonga uko byagenze twarayibonye akoneho biragenda bikagira kuri twonyina ba Patrick Karigiya bamwiciye muri South Africa twabonye abacurabwenge muri FPL nkabo bita babihozagara bihozagara agiye kugwa i Burundi ari umuntu mu bantu babacurabwenge ba FPL akanye ntago bambwira ahantu uwo bita nka Patrick ese yaherereye he ntago bambwira ahantu baherereye bikwereka ko mu by'ukuri The Boys, aho itango The Boys of Kampala, bari abahungu bivire kuri Old Kampala, ira group ya Kagame yari kumwe nawe harya mu Kampala, ari abayayi, mu by'ukuri na FPL gareka n'abari mu gihugu cy'u Rwanda, ngo babagize ibiraro, n'abari abari mu FPL hanze, nabo ahubwo bo nibo bacuritse, kuko urabona ko abantu bose bafashije urugamba ariko bageze bamaze gutsinda, babo bita ngo ni bakonyine boy cyangwa The Boys of Kampala bari ku street hariya bahita bifatira ubutegetsi ariyo mpamvu ubona ko Kagame ari kumwe n'abana bari kumwe abandi bose batekereza bafite kureba kure no kureba inyungu z'igihugu bari bose Kagame yashyize ku ruhande abatarapfuye bari ku gatebe abandi nabo ni ibihungiye twe abajenerali bafungiwe mu ngo zabo abandi barahunze ariko kavuga uti Kagame udapima n'ibiro 60 akanza abantu igihugu arakimanura akigejeje mu manga rwose agitaye mu rugo bareba ariko tukababwira ngo hakubimbwa waba imva ibi ni ibibazo bikomeye cyane tuzagayaho bariya bose bariya abajenerali bariya abasirikare bose bakomeye barebera mwene Rutagambwa arimo kuroha igihugu mu manga twongere twibuke mu bihe byashize igihugu cy'u Rwanda kigeze kugira ngo umwami w'umusazi akaba n'umusizi uwo bamwitaga amazi impaka muramuzi ubwo yari amaze kwicira umuhungu we nibwo yahise ahimba igisigo yise ngo sinzongera gukunda ukundi abanyarwanda bazi ibisigo icyo gisigo barakizi cya cy'umwami wari umusazi akaba n'umusizi witwaga amazi impaka ubwo yari amaze kwihekura yiciye umuhungu hejuru y'ibisazi byiwe nka biriya byose noneho akaza gusanga yakoze ikosa gahita ashyimba igisigo yise ngo sinzongera gukunda ukundi ibi ngibi turimo kubona nabyo Kagame tuzavuga ngo ni ikiza cyazi u Rwanda kandi koko hari abantu bizeye Kagame ariko Kagame bari bazi hariya muri toro Kagame bari bazi hariya ku muhanda ku street kandi uko mwaribonye ko uwamuvanye ku street ari we Rwigema nyakwigendera Rwigema ibyo yamukoze mwarabibonye yamuriye day one y'urugamba ese abo Rwigema asize byagenze gute murimo murabibona mushiki wa Rwigema byagenze gute uwo baramuriye ese umuhungu wa Rwigema noneho bimeze gute Kagame ngo aramushaka nawe nitwo turaso dushyashya ashaka kugira ngo arebe ko rwose yaduha abakurambere ibi ni ibibazo bikomeye cyane abanyarwanda bakomeje kurebera ariko mu by'ukuri barimo baragaza akabi kazi y'u Rwanda Eric mu gusoza ngira ngo itufatirana rwose ufata iminota 2-3 tunasoza iki kiganiro mu bigurutse twa tuje gutabariza cyuma kugira ngo tubwire mu gatsiko ko ibyo barimo nkuko wavuze uti ni filime barimo kumukiniraho bamenye ko turimo tubareba nkuko Padre ajya yavuga ati mucande ku maso mu by'ukuri abanyarwanda bacanye ku maso Eric nge nasoza nsaba abanyarwanda kuvuga ko iyo bananiwe kwirwanaho hari abahari bari tayari kubarwanaho duke bafite badutange kandi mbwira agatsiko FPL barajya imyungu basiba imamba kuko hari amaraso y'abantu amaze kurenga kuba menshi barajya imyungu basiba imamba
cyuma hasani no ni numwa y'Imana yatumye baramenye tubashage gukora Imana mujisho baramenye basigeho n'abanyarwanda aho bari hose bahaguruke udafite icyo yatanga afite umusore udafite umusore ashaka ubundi buryo ki yafasha abantu uko abantu FPR rambiranye irarambiranye iyi myaka twayihaye kuba ku butegetsi iba tutarabonye amasomo ahagije utarayigiyeho azigira ku zindi ngoma ariko ya FPR iyo yaje ari simusiga abanyarwanda nibacane ku maso abanyarwanda bakore buri kimwe cyose cyatuma igihugu cy'u Rwanda kibona ukwishyura ukwizana cyatuma igihugu cy'u Rwanda kibona demokarasi isesuye uvuga ukayama ukarota ntawuza kugukomangira ngaza kuvutsa ubuzima nkubwo FPR mu kugenda ivutsa abantu hijya no hino imbere mu gihugu no hanze y'igihugu ibyo birarambiranye banyarwanda nshuti z'u Rwanda igihe niki mbaye mbashimiye kandi muhorane imigisha y'Imana murakoze Eric nanjye mu izina rya Radio Bumwe nkaba nabwira bari abantu bo mu gatsiko ngo isi irimira bareba ntabwo bazadukora mu maso kabiri badutwaye Kizito ibyakurikiye barabizi ariko ibi bintu bashaka ko batubwire ngo amaraso ya cyuma azabakoraho intumwa ya rubanda umuvugizi wa rubanda tubabwire ngo uko bizagenda kose twongeye tubwire abanyarwanda njyewe nongere mbwire bariya ba generali nongere mbwire bariya ba koloneli bariya ma officers yose arimo kureba ibintu biba nongere mbwire bariya ba kardinali bariya abasenyeri bose barimo kureba ibintu biba nongere mbwire abo bishop barimo kureba ibintu biba nongere mbwire bariya ba depute barimo kureba ibintu biba nongere mbwire bariya ba senateri barimo kureba ibintu biba nongere mbwire aba ambasaderi bose barimo kurebera ibintu biba mbabwire nti umudage yaravuze ati ubwo baje bahiga abasindikariste ntabwo ntacyo navuze kubera ko ntari umusindikariste ati ubwo baje bahiga abasosiyaliste nge ntacyo navuze kubera ko ntari umusosiyaliste ati ubwo baje bahiga abajuwifu ntacyo navuze kubera ko ntari umujuwifu atariko ubwo baje ari nge bahiga noneho nta n'umwe wari usigaye wo kumvugira iki ni ikintu abanyarwanda bagomba gushyira mu mitwe yabo bakamenya ko kugumya guceceka ejo uyu munsi ni cyuma ejo hashize hari Kizito uyu munsi ni cyuma ni ba Idamange ni ba Karasira ni ba Teo ariko ejo niba mutahagurutse ngo muvugire aba bose namwe bizabageraho nkuko bavuga ngo inkoni ikubise mukeba uyirenze urugo twongeye tubwire aba bose ngo amateka hari icyo azabivuga yankunda kubivuga kenshi na kenshi nti Kagame na FPR Kagame na gatsiko n'iriya mafia bakorana igihe bazaba batakiri ku butegetsi hari katuni hari filime nyinshi zizakinwa kandi muzabibona bigiye nkunda kubivuga no kubisubiramo tubabwire ngo Kagame na FPR ntari rarenga tugumya kubabwira ngo bagatanze inda ya bukuru bakagira ibyo bahindura ariko uri murabona ko bahisemo gukomezamo amafuti yabo ubwicanyi kurenganya rubanda gutwara ibya rubanda n'umwe murabona ibyo barimo gukora mu muryango wa Rwigara wabafashije gufata ubutegetsi ariko mu by'ukuri ukabona ibintu babakorera ntarabibonye ibintu bakoze umuryango buriya mucuruzi w'ikibungo rwa Bukamba murimo murabibona ibyo barimo gukorera uyu wabafashije rwose akanabatiza pickup yatwaye ibisasu byamanuye indege ya Habyarimana mwese murabizi ko uyu nkubiri ufunzwe nawe n'umunyakibungo ufunzwe bamurega ngo yari amafumbire ya za miliyari ariko mu by'ukuri politike ibibazo biri inyuma hariya abanyarwanda bagomba kumenya ko misile zahanuye indege ya Habyarimana pickup y'umuhondo ya nkubiri ariyo yabyikoreye ikabijyana i Masaka hari ahantu hose murahazi
ibyo nabyo akaba ariyo mpamvu ashobora kuba nafunzwe cyane kubera ko hari byinshi bamukekamo noneho tukavuga tuti ese ninde bizasiga ko no mu bizerwa byabagezemo tukavuga tuti ikiruta ikindi nuko abanyarwanda bagomba guhaguruka bakavugira rimwe bakarengera abarengana n'ibitabuko nababwira ngo ni ikibazo cy'igihe Kagame na FPR bazagenda abazaba bararebereye abarimo gushyigikira njya nkunda kubibwira intore aho ziri hose mu mahanga muraho ngaho mufite mba mbabona muri za social media murimo mwirukanka nabo ambasaderi murimo mugambana ariko ntacyo muzakora kugira ngo akarengane kazabe aka burundu twongeye tubabwire mwa ntore mwe dore ko ngiye nkunda no kumbita ko ari ntoragura mayogi kubera yuko barimo barafasha imugabo n'agatsiko igihe kirimo kubarangirana kandi tukababwira ngo igihe FPR na Kagame bazaba batagifite imbaraga bafite uyu munsi hari abazabazwa byinshi hari itegeko bitoreye ngo uwarebereye hari benshi rifunze burundu mu Rwanda kakanya ngo mu gihe cya Jenoside nta kintu bakoze kakanya FPR na Kagame barimo baratema barimo baracura bufuni na buhoro abanyarwanda na buhoro abanyarwanda abantu bakaba bari hano birwa bashimagiza agatsiko kongera tubwire abantu muri diaspora ibi byose mwimo mubona mwibuke ko mwirwa muri za zoom mwibuke ibyo byose mwamana mwirwamo ko isi yabaye ntoya ubu byose turabifite tubifite kuri records iyo mwirwa mu kigikira ubwicanyi mwirwa mu kigikira bicanyi tubabwire ngo igiye kizagera kandi muzabibazwa ntaho muzabihungira ntimuzavuga ngo ntabyo muzi kubera yuko ibyo mwirwamo biragaragara banyarwanda banyarwandakazi muhaguruke kandi mumenye ko twabuze Kizito ntago twakwihanganira kubura cyuma umuvugizi wa rubanda kandi tubabwire ngo ni ikibazo cy'igihe banyarwanda banyarwandakazi Kagame na FPR bari mu marembera ahubwo ikirimo kuba ndi wa muyaga David yavuze aba bantu bazi kureba amabono y'inkoko murimo murayabona FPR byararangiye barimo barakoresha barimo baratera umugeri wa nyuma w'indogo birimo gusamba ari uhitana byinshi nka serwakira isakuma byose tubabwire ngo banyarwanda banyarwandakazi ntore ntore kazi dore ko burya ntatandukanira hagati y'intore n'intera hamwe bose ni bamwe buriya izo ntore ari buntu bigira ngo ni ntore turiba tubabona twongera tubabwire ngo igihe kizagira kandi muzabibazwa ari naho nkunda kubabwira nti Kagame na FPR ni ikibazo cy'igihe Kagame na FPR bazagenda ari ku Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho abo bita intore ku isi yose abo barimo gufasha barimo kurebera ibibera mu gihugu turababona bari abo muri RIB bamurangira barabizi neza nkababazwa no kubona bene abo mu miryango batababurira bari abadani munyuza barabizi neza ko batera ipfunwe bene wabo iyo bari hose hanze nta muntu wifuza kumva ko yavuga ko vindimwe na dani munyuza nigeze kubibona umuvandimwe wa Dani Munyuza ntashobora gutinyuka kuvuga ko bavindimwe kubera ko arabizi ko mwene se ari kinywa maraso ibi ngucyo kigira abanyarwanda bagezeho tukababwira ngo twebwe ikibazo ntabwo ari ugupfa ikibazo no gupfa nk'imbwa kandi bajya bavuga ngo ubugabo burihabwa ariko ibi byose ntabwo ariko bizahora tubwire aba bose bemo gufatanya na FPR aba bose bakishyikira FPR ngo kijyana wacu kongeye tubabwire ngo igihe kizagira kandi bazabibazwa kandi igihe azaba tugiye mu mihigo y'abasore hari abo tuzabaza ngo wari uri muri cya gice gishyigikiye umwe gitugu arimo ari marubanda cyangwa wari muri cya gice cy'aba bandi barimo barwanira ko ibintu bihinduka twebwe tukavuga ngo nk'uko nyakwigendera nkuru nziza bivuze ati ikibazo ntabwo ari ugupfa ikibazo no gupfa nk'imbwa izina ryawe ntizigire ryibukwa icyo nzi cyo Kagame we n'agatsiko bafatanyije bazibukirwa ku bibi bakoze kandi abanyarwanda turabizi tubiziranyeho nta gatozi kataguyeho abantu na n'uyu munsi wa none ibigumya kuba turayibona tubabwire ngo ni ikibazo cy'igihe ibi byose hari abazabibazwa kuko hari ababikora kandi si yabaye ntoya amakuru turayatugeraho nkumya kubwira abanyarwanda mukomeze gucana ku maso ikintu cyose mubonye mugiye kumufata audio amavideo aho mubyohereza murahazi kuko ibi byose bizifashishwa mu kugeza mu nkiko agatsiko igihe kazavuga atakiri ku butegetsi kandi ntabwo ari ibya kera keretse abatazi gusoma ibihe
ariko twebwe tukababwira ngo Kagame na gatsiko Kagame na the boys ndabamenyesha ko bari kubuce ibi barimo gukora no kugumya kuba kangango abereke ko bakomeye ariko tubabwire ngo nta gahora gahanze Kagame na FPL Kagame na gatsiko bari mu nzira kandi ni ikibazo kigihe tuzi ngo bizagenda gute ni ryari ariko mu gatsiko barimo barabibona ko barimo kutangwanwa n'igihe igihe kimwe kirabacikana twongeye tubwire abo bose bo muri za diaspora izo ntore kazi tuzibwire ngo mushatse mwatekereza kabiri mukamenya ibyabaye kuba babanjirije kubera yuko nyuma y'ibi nyuma ya FPL hazaba urubanza nibyo Sankara yigeze kuvuga ati abacika cumi dufitanye urubanza na FPL baramufite nibyo ariko ibyo yavuze turabyibuka kandi kuko turimo turabibona urebye ibintu bakorera kwa Rwigara ibintu bakoreye kwa Mirimo ibintu bakoze kwa Rwabukamba n'abandi bose banyarwanda mu gihugu hose ukabona ibyo bamo gukora muri za banyahe none bakabashaka kongeraho na cyuma n'abandi bagenzi be tukababwira ngo ni ikibazo cy'igihe marushywa n'ubusa kandi FPL izavaho izo rwose nta ngoma idashira ntazagira ubabeshya abibwira ko ngo ari igihangange ngo Kagame azabaho rwose ngo ari ifoto ya Yesu twababwira ngo murarushywa n'ubusa igihe cyarageze time yabo yararangiye ahubwo igisigaye ni ukumenya ko nyuma ya Kagame na FPL hazaba urubanza abo bose barimo kwijandika mu maraso munyarwanda munyarwanda kazi urimo kumva ubutumwa uyu munsi ushatse wakwitandukanya na FPL kubera ko uyu maraso bamennye ntabwo wari uhari urimo washyigikira ibintu ariko mu by'ukuri uzabibazwa ntabwo uzavuga ngo wari ufite ubwoba kandi bararebereye ibirimo biraba abantu babireba biraba abantu barimo bogeza turabafite kuri za Twitter turabafite kuri za social media aho hose ikishimishije nuko batabisiba ushobora kwica cyuma ariko ibitekerezo byiza yatanze n'ubuvugizi yakoreye rubanda ntaho bizajya nubwo arimo kumusaba kubisiba wishe Kizito ariko message ya Kizito iracyarimo gutogota mu mitima ya rubanda wacatse gucecekesha barafindi umutera ibishinge kugira ngo umusazi ariko kakanya aracyatogota mu mutima wiwe tubabwire ngo nkuko Kizito yavuze ati ubutumwa burakomeye kurusha ubuta ubutanga FPL ishwa n'ubusa Kagame na gatsiko barishwa n'ubusa bashatse batekereza ku miryango yabo bagatekereza kubo bazasiga kuko turabizi neza uko bizarangira nabo barabizi neza uko bizarangira ahubwo tukavuga tuti ikibazo naba bari inyuma ntore kazi kongiye tubabwire ngo mwongere mukebuke murebe inyuma mumenye ikizakurikiraho ubwo Kagame na FPL bazaba batagifite inkoni y'icyuma banyarwanda kazi karagaciyemo nkaba ndangirije hano nshimira Eric Amane twari kumwe muri iki kiganiro nshimira abatekinisiye ku buhanga bw'ibyuma nongera mbwira abanyarwanda ngo nta mvura idahita Kagame na FPL igihe kirimo kiregereza tukabikiza kandi ku rugamba havuga intwari ntabwo havuga ibigwari kongiye tubabwire ngo nyabona kazi ikibazo ntabwo ari ugupfa nkuko nkuru nziza yabivuze ahubwo ikibazo ni ugupfa izina ryawe ntihazagira abaryibukira ku kintu cyiza nka Kagame uyu munsi aramutse apfuye icyo tuzamwibukiraho ni uko barimo kumushinja ko yishe Rwigema intwari Rwigema none akaba ashaka kumukurikiza umuhungu we ngibyo rero banyarwanda nyarwandakazi ibiganiro bya Radio Ubumwe na Kadashira turi kumwe mukomere cyane banyarwanda.